Y en Instagram search. About them. Batangira bagira ati nugaburira imbwa. Imbwa uzayigaburira iminsi itatu izakwibuka imyaka itatu. Ariko nuramuka ugaburira ikiremwa muntu uzakigaburira cyo kikwibuke mu myaka itatu, ariko nikikwibagirwa kizakwibagirwa mu minsi itatu. Iyo ni imimerere y'ukuntu duteye muri isi. Ukuntu ikintu ukoreye umuntu uyu munsi ashobora kukizirikana uyu munsi, ariko ejo akaba yakibagiwe. Uzifuriza abantu ibintu byiza, nawe ibintu byiza bizakugarukira. Ayo ni amategeko y'ikiremwa muntu, niko tubaye muri isi. Buri kimwe cyose ufite muri ubuzima bwawe akenshi nicyo kintu, niyo ndorerwamo y'amahitamo ufashe. Niba ushaka ibintu bitandukanye n'ibyo ufite uyu munsi, ugomba guhindura amahitamo ufite. Urakomeye akenshi n'umenye ko uri umunyantege nkeya. Uri mwiza kubera ko amaze kumenya ahantu intege nkeya zawe ziri. Uzaba umunyabwenge kubera ko hari ikintu wize kandi wakigiye mu makosa yawe. Kandi ntuzigere wumva umerewe nabi nanone bitewe n'uburyo ki abantu bakunda kukwibuka ari uko bari mu byago, ahubwo uzajya wigaruramo imbaraga utekereza ko ari we buje ibamurikira mu gihe nawe bari mu byago. Kenshi cyane ubuzima buhagije bunyuzwe nibwo buzima bwiza kuruta bwa buzima ugeze mu gihe cyane ukumva ugeze ku bintu bikambaye cyane. Ubuzima wumva unyuzwe aba ari roho yawe inyuzwe, ibitekerezo byawe n'umutima wawe unyuzwe. Kini teka jihoraho. Ntuzigere wivuna ubwawe cyane cyane bitewe n'ibintu bibi bigenda biza muri situasiyo yawe n'ukuntu uteye n'ukuntu wiyumva. Ibintu birashira. Akenshi ita ku bintu byawe urimo ukora uyu munsi, ntukajya wita ku bintu bigustresa uyu munsi. Hari iminsi ibiri ya mbere y'ingenzi mu myaka, ni iminsi ibiri. Hari ejo hahise, hari n'ejo hazaza. Ariko umunsi wa mbere w'ingenzi ni uyu munsi turiho. Umunsi ukunde, uwizere, ndetse n'ubaho ubuzima bwawe bwuzuye. Ubuzima ni ikizamini gikomeye. Abenshi bakunda gutsindwa cyane cyane kubera ko biganda abandi, kandi ntibigere bamenya ko buri muntu wese burya afite ikibazo gitandukanye n'icy'undi. Stress ni iki? Ni umwanya uri hagati ya cyane cyane y'ibintu twitegura ubwacu kugira ngo tugereho no kuri kwa nyako. Uko uwo mwanya ubaye munini nibwo stress ziyongera, tukabona ubusa. Hari ibintu bice byinshi cyane muri isi utabasha kugarura. Ijambo ryavuzwe, amahirwe watakaje, igihe n'igikizere cyawe cyatakaye. Ntabwo ibyo bintu muri isi bigaruka. Uzahane ko nta na kimwe kizagucika. Ntabwo twigeze duhabwa ubuzima bwiza cyangwa ubuzima bubi, twahawe ubuzima. Ni twebwe rero duhitamo kugira ngo ubuzima bwiza bwacu tubugire bwiza cyangwa tubugire bubi. Rimwe na rimwe icyangiritse cyakongera kigahuzwa, ubabaye yakizwa akongera agakira, ahari umwijima hajya ndetse n'urumuri. Akenshi na rimwe na rimwe ariko kwikunda none biba bimeze nk'aho ari ivumbi riba rigeze mu maso. Iyo utarikuyemo bigakumirana cyane, bikakumerera nabi. Kunesha uburakari bivuze urukundo. Kunesha uburwayi bivuze ubwiza. Umuntu uzahangana n'ibyo bintu byose mu buzima, tumenye ko ugomba kuba wakomera muri ubuzima ukarushaho gutera imbere kurushaho. Kandi ni byiza iteka kugira ngo ugende wenyine witonze kuruta uko wagenda mu kivunge cy'abantu benshi utazi yugana. Ntabwo ujya uhura n'abantu mu buryo bwa agisida. Iteka hari impamvu buri muntu wese aza mu buzima bwawe. Hari igihe aba ari isomo cyangwa ari umugisha. Ntuzigere wizera kuri hejuru y'abandi bantu cyangwa uri hasi y'abandi bantu. Komeza ubwawe umvugishe bugufi. Utitaye uburyo ki wize, uri umunyemana, uri umukire, uburyo urenze, izere. Uburyo ufata abantu kenshi nibwo bukubwira ukuntu umeze, kandi ubudahemuka ni buri kimwe cyose kuri buri muntu uwo ari we wese. Bantu bakuru rero, ubu kuri inshuro tugiye kubabwira amagambo meza yongera ubwenge. Ama inspirational speech cyangwa some inspirational quotes agufasha kuba wakomeza mu buzima kamera neza.
aya magambo niyo yakurikiza mu buzima bizagenda neza n'uburiya mudufisha niyo keka ari njyewe yivuze ubwenge prori bundi kintu cya mbere wakora mu buzima bwawe ni ukuzizera ukizera ko buri kimwe cyose wagishobora kandi nta n'umuntu wakurutisha ibyikora ndetse umunsi uzumva watereranywe n'umuntu uwo ari wese ntuzongere kongera kumwegera ndetse kugira ngo utamutere icyugaza nawe uzamurikira amahoro ye kandi mu gihe uzumva muri macye ari ikintu wabuze ibyiza tegereza nawe hari ibintu byawe bizabiri kuza mu nzira zawe hari ibintu babigutegereje mu nzira biza kandi nubwo wabusigara wenyine nta mwanya mwiza waruta cyaje ufite uburakari bwinshi ariko ukihangana kuko uwo mwanya ugukiza byinshi wari buzicuze ubuzima bwawe kuko buri muntu wese iteka uracira hari ibintu byinshi akira kuko atigeze avuga icyo nakubwira no kugira ngo ugire impuhwe ibyo hari imbaraga bigukiza kandi burya kugira isura nziza nta kintu bihindura iyo ufite umutima mubi nta kintu byahindura be namba kuko kuri gusharira iteka niko kunezeza umutima wo kuvuga ariko ukubwirwa ntabwo abyishimira uzakunde bose wizere bace kuko buri kimwe cyose buri giteka gihora kiri umukuri ariko ntabwo ari buri umwe wese uzaho buri mukuri ubuzima bumeze nka nyina mubande icyo woroshye nicyo kigaruka kandi banze umenye ko ibyo wari ibyo nibyo uzasarura icyo ubona mubandi wabona ari nacyo kikubaho muri wowe ukabona nicyo kikubamo amafaranga nicyo kintu kibi kiremwe muntu cyavumbuye ariko nubwo ari ikintu kibi nicyo kintu cya mbere nanone gikoreshwa mu kugira ngo dutestinge cyangwa se dusuzume uko n'ikiremwa muntu kimeze n'imyitwarire yacu niyo mpamvu nanjye ubwanjye guhera uyu munsi ngerageza kugira ngo mbe mwiza kuruta ejo umunsi umwe byibuze ushobore kuzaba urwibutso rw'abo bantu basigaye kora ibishoboka kuba mwiza muri iyi si wenda nawe wazagera kuri urwo rwego ndetse abantu bakazishima kwigeza kubaho utekereza ibintu byiza bwira abandi ibintu byiza ari byo uvuga ndetse ubagirire neza kuko buri kimwe cyose iteka wakoze cyiza kirakugarukira intego yo kwitekerezaho ntabwo ari ukugira ngo ndetse ukontore ibitekerezo byawe ahubwo ni ukugira ngo ibitekerezo byawe ubwabyo bitakuyobora ibyo byonyine byatuma utera imbere hitamo kuzareba ndetse imbere yawe hazaza ukayitaho kurusha uko uyu munsi uhareba byazagufasha nabwo mu buzima uri kubireba hari ibintu bibiri utazigera ukurikira yaba inshuti za nyazo cyangwa urukundo rwa nyarwo kubera ko ibyo bintu birahambaye cyane wenda njye sindi mwiza sindi umwere cyane ariko byibuze nanjye sindi amafuti iteka uzaba ikiremwa muntu cyiza iryo ni ryo dini rya nyaryo wakabaye ukurikira kuba umuntu mwiza abantu bose bishimira inshuti zimeze nk'igihu cyangwa se umwijima igicucucu kuko zigukurikira ku zuba wagera mu mwijima zikaguta ntuzigere winjigira urukundo ahubwo uzemere ndetse utange urwo rukundo kuko abantu beza iteka ntabwo bahora ari beza ubundi ntabwo abantu beza bahora ari beza ahubwo abantu beza iteka bahora ari beza icyo nicyo bita ukuri hari byinshi dutandukanye tukamenya ndetse n'ibyo tuyobora mu buzima hari uko tubyitwaramo kumara umwanya wawe ahubwo wemara umwanya muremure wo gukunda abantu batagukunda ntuzigere wangiza umwanya wawe ku bantu batagukunda kuko urukundo rwa nyarwo ntabwo rushakishwa ahubwo rurubakwa mu byo wakora byose ntabwo uzigere usanga mu nzira ugenda ngo uzarubone gutyo impano nziza waha umuntu ni ukumuha igihe cyawe kuko igihe watanze ni imana idasanzwe n'igice cyawe cy'ubuzima kitazigera kigaruka uko wagira kose ntabwo bizigera bigaruka impinduka nkeya zaba niba ari itandukaniro rikomeye cyane ryabaho mu buzima bwawe ibyo byose ni ibintu byahindura ubuzima bwawe uhereye umunsi uko ubitekerezaho
wanakora subscribe ya Rwina mu the future kuri inspiration codes uti tuzajya tubagiraho buri munsi twongera iminsi yo kuba ndabakunda cyane cyane ya magnet ngogera kora subscribe. Ibitekerezo byiza iteka bishakisha amahirwe muri buri kimwe cyose bikora, ariko ibitekerezo bibi bishakisha amakosa muri buri kimwe cyose. Ntuzugire kirakwiga kuko ubuzima bwabwo ntabwo nabwo burahagarika kwigisha. Ibyo ni byo duharamo, ni bwo buzima bwa buri munsi tugendera tutajya duhagarika. Hari amategeko atandatu mu buzima tugenderaho. Usizere mbere yo gusenga, uzajya utega amatwi wumve mbere yo kuvuga, mbere yo kugira amafaranga utakaza kugira ayo ubanza kwinjiza. Tekereza mbere yo kugira ibyo wandika, mbere yo kugira ikintu uva mu banza ugerageza ubanza urebe icyo kintu ukuntu kimeze, kuko na mbere yuko tubanza kubaho. Ayo ni amategeko y'ubuzima tugenderaho ya buri munsi. Nituyahagarika tuyagenderamo ntacyo twahindura kubera ko niko bimeze. Hari byinshi ubuzima butwigisha tugomba buri munsi ntabwo bihagarara. Hari ibitekerezo bya mbere byiza mu buzima, hari ukureba hahise ukahigiramo ukagira byinshi ubona, hari ukureba hazaza ukababona ibyizero, hari ukureba hafi yawe ukababona ukuri kose, hari no kwireba mu bwawe ukibona. Ibitekerezo byiza mu buzima usanga dufite. Hari kimwe mu bintu bimwe na bimwe tutajya tumenya muri ubuzima turimo, cyane cyane abantu badusengera cyangwa badusengana nabo. Umuntu akenshi wizi ntabwo ajya abasha kubangamira abandi bantu ndetse n'ibyo abandi bamutekerezaho, kuko igitekerezo cy'umugore kimwe ni ukumenya ukuri ukabona ukuri ariko ugakomeza ukizera ibinyoma. Ejo hari amateka, ejo hazaza nama yobera. Uyu munsi ni imano, yego ni imano, niyo mpamvu tucyita imano. Akenshi ntuzigere ukomeza kuba wakomeza userera n'abantu, akenshi bakomeza kwizera mu binyoma byabo aho nta kintu na kimwe wakuramo, nta naho byakugeza. Akenshi niba ufite urumuri rwawe, hari umuntu ukeneye cyangwa se hari umuntu ufite urumuri, yego iteka nawe ubwawe uzategereza urumuri rwawe ruzakumurikira. Uyu munsi birashoboka kuba umukene ariko ntabwo ari ngombwa, ushobora no kubona ibyitekerezo, yego nibyo. Ariko niba ufite umuryango ufite buri kimwe cyose, kuko mu buzima ufite amahitamo abiri, ushoboye gukontorora ubwonko bwawe cyangwa se ukareka ubwonko bwawe bukakuyobora. Ntuzigere wizera buri kimwe cyose wumvishe, kuko iteka haba hari uruhande rumwe, ebyiri, eshatu, hari wowe, hari bo, hari no kuri kwa nyirako. Akenshi abantu ba feke bahora bavuga ku bandi, ariko abantu ba nyabiteka bareba ibibareba. Ntuzigere ucira urubanza abantu bitewe n'ahahise habo, kuko abantu bariga, abantu bagahinduka, abantu bagakomeza. Uko ibintu bije vuba ntabwo bimara igihe kinini, ariko ibiramba ntabwo biza mu buryo bworoshye. Ni byiza kugenda wenyine kuruta kugenda mu kivunge cy'abantu benshi. Abanyantege nkeya akenshi bashaka guhora, abafite imbaraga bakababarira, abanyabwenge kurushaho turabyirengagiza. Agahinda ubwako n'uburibwe buragukomeza, ubwoba bukagutinyura, umutima iyo ubabaza, umutima ubabajwe uragukomeza.
bizakunesha nuramuka utabihagaze mu kigabo. Ntuzigere wicuza kubera ko wabaye umuntu mwiza ku bantu babi. Urakoze cyane. Hari impamvu abantu bakwanga. Hari igihe umuntu akwishyiramo buri munsi ukumva buri kintu cyose ugezeho n'ubwo niko yakigeraho akumva yahinduka nkawe. Ndetse hari abantu benshi bakwanga tu mu buzima kubwo tuba abantu banyagira iki. Hari impamvu nyinshi. Uyu munsi rero ngiye kubabwira zimwe muri zirindwi muri zo zatuma umuntu ndetse yumva kwanze. Nizo tujye kugarukaho. Impamvu ya mbere ni umuntu akwanga ashaka kugira ngo amere nkawe ariko bikamwangira ndetse agashakisha uburyo ki yahinduka nkawe ariko bikanga. Buri kimwe cyose agerageje kugira ngo akore bikanga ntabigireho. Kandi buri munsi ntana kubwire kurenze nyine adashaka kugira ngo abanze kubwira uburyo ki ibintu uko bikora neza. Impamvu ya kabiri hari ukuntu aba akugirira ishyari. Buri kimwe cyose ukoze kigatuma ashaka kugira ngo akwisanisheho bigatuma nawe atakaza umwimerere we. Mu gihe baguye muri ubwo buzima bumeze gutyo nabo ubwabo basanga nabo bizereye mu bitangaza bidashoboka bitewe n'ibikorwa byawe ukora bigatuma bagufata ukundi kuntu kumva kugira ishyari b'ibintu ufite. Icya gatatu ni ukupanga kuko mu byo akora ubwabo ntabwo babishobora akumva ko muri we tabibasha aho ugiye aho ugendana nabo aho uzahinduka mu gihe kizaza nabo akaba afite ubwoba ndetse bwazaza n'uburyo uzabutera imbere vuba vuba. Icyo ni ikintu gishobora gutuma umuntu akwanga burundu. Neza hari igihe umuntu yumva umuteye ubwoba ku buryo yakubonye yumva agize ndetse ubwoba bwinshi n'ukuntu uzatera imbere uzamusiga n'imbaraga ushora mu kazi kawe bigatuma atabasha kuba yabyihanganira akagira inzika zo kuba kubona kumva yanakubona ahantu kuri cyane akanakwifuriza ibintu bibi. Icya gatanu hari igihe umuntu aba akumva nabi agashaka kugufatira imyanzuro ukubuza ibintu agashaka kubigoreka akabishyira mu yindi ngingo kugira ngo abandi bantu bakumve nabi nk'uko nawe akumva. Uvuga akantu gato bakagasesengura. Rimwe na rimwe ibyo ni ibituma umuntu azana urwango ruzamuka mu mutima we rukamutera umutima mubi. Rimwe na rimwe icya gatandatu gituma umuntu akwanga ni igihe atekereza ko ubu urenze ndetse utandukanye nawe abantu bagatangira kwitandukanya neza neza n'icyo uri cyo bakumva urundi muntu. Ibintu ukora birarenze ntabwo byoroshye kugira ngo ubwabyumve bimutera inkeke muri we ntabwo abyiyumvamo ndetse rimwe na rimwe akumva biba binamurambiye cyane bino kukubona. Icya karindwi impamvu nawe ntabwo aba yikunda umuntu akwanga nabo ubwabo baba biyanga. Umuntu ukwanga ntabwo bivuze ko nawe yikunda nawe ariyanga kuko bwe yihatiriza kugira ngo akwange nta mpamvu. Buri kimwe atekereza cyose akumva ni cyiza kuri wowe bivuze ngo nawe ubwe ntabwo aba yitaho uretse ko nawe ntabwo akwitaho. Bakunda kureba hahise hawe ibibazo wagiye ucamo ndetse n'ibyo umunsi uri gucamo bakabigira impamvu. Izo ni impamvu zishobora gutuma umuntu akwanga kandi nta mpamvu. Murakoze cyane. Yero iriya mu feature ni cyo ubyishimiye. Ndabukunda cyane cyane. Subscribe.